Egom 7 TV Imana yacu natwe tuyigabure Bibiliya yavuga ngo Imana ni iry'amashu Imana ni iry'unyobwa Imana ni iry'inyama Imibavu ibumura neza ni indirimbo turirimba n'amashimwe n'ibishinga naye ibyo nibyo byo kurya by'Imana rero hari abantu bagenda bakamara icyumweru cyose akamara n'ukwezi akamara n'umwaka atigariye Imana imugaburira unwa breakfast ukarya ranchi ukarya na dinner ukarya na supper inchuro zine ku munsi ariko Imana ya utayigaburiye wade na gatete kamwe ibyo kurya byayo ibyo kurya by'Imana nuko iramya n'amashimwe ibyo nibyo bihaza umutima wayo haleluya rero ndibaza aho ndi Imana irabona yuko nateze kabisa na ndi mu gikoni ndimo ndateka ndimo ndaprepara so mana wakira breakfast wakira ranchi wakira dinner wakira Egom 7 TV Hakuna
cyane turakwinginze ubane natwe kandi twumvisha mu by'Imana cyo no munsi nuko abantu bo kudukurikirana bari kuri YouTube kuri Facebook kuri Twitter Viber n'indi mirongo yose turabahaye kazi cyane Yesu akomeze kuba umugisha rero kuri munsi no munsi mwiza no munsi turaramije turahimbaza turabohotse urabona ibyo yabyabize ariko ibyo byose tubikora kugira ngo tubashe gushimisha Imana yacu natwe tuyigabure Bibiliya ivuga ngo Imana ni iry'amashu Imana ni iry'ubunyobwa Imana ni iry'inyama imibavu ihumura neza ni indirimbo turirimba n'amashimwe n'ibishinga naye ibyo nibyo byo kurya by'Imana rero hari abantu bagenda bakamara icyumweru cyose akamara n'ukwezi akamara n'umwaka atigariye Imana imugaburira unwa breakfast ukarya lunch ukarya na dinner ukarya na supper inshuro zine ku munsi ariko imana yawe utayigaburiye wade na gatete kamwe ibyo kurya byayo ibyo kurya by'imana ni ukuyiramya n'amashimwe ibyo nibyo bihaza umutima wayo haleluya rero ndibaza aho ndi imana irabona ko nateze kabisa ndi mu gikoni ndimo ndateka ndimo ndaprepara so mana wakile breakfast wakile lunch wakile dinner wakile na breakfast lunch na imana yakile breakfast yakile na lunch yakile na dinner hamwe na supper amen hallelujah amen eh niko tubivuga gutyo hanyuma imana ni mara guhaga iri wagaruka ku ntebe yayo ugati bana banje murakoze Nuko mubyaje abwira abantu yo mubyamaze kwishima aravuga ati abana banje uyu munsi reka mbahezagire nuko ibyo mwifuza ibijambo by'Imana bivuga ngo mumenyeshe Imana bifatikanije mu gushima no mu gusenga no gukenguka so bujya kuririmba kurimo gusenga kuririmba kurimo gushima umutima uririmba ushobora kuririmba ubabaye urimo urasuka amagogwa yawe cyangwa amarushwa yawe imbere y'Imana ariko iyo ubicishije mu ndirimbo Imana ibyakira neza kuko ikunda melodi Imana buriya ni umuririmbyi Imana ni umuririmbyi kugira ngo murabizi buriya Imana igiye buriya abamarayika nabo ni ibyaremwe igituma mvuga ngo abamarayika nabo ni ibyaremwe by'Imana yaremye Imana yaremye abamarayika noneho buri mumarayika wese agira akazi ke Nari maze gutoranya Lucifer ambwira ati imushiramwo amajwi aya majwi yose tutwara yari mu kanwa ka Lucifer yarasama byose ijuru ryose rikuzira indirimbo Amerika bakumva uyu mugabo kabisa Imana yamuhaye impano ikomeye none yahitagira kwirata amenye yuko mu bintu Imana ikunda bya mbere ari indirimbo none Lucifer acyibaza ngo none kuko ari we afite igabire
imana ikuna cyane eh ahita ruvuga ati ubu ngubo shase naba mukuru nongara ni imana kuko ingabira yayo iri muri yo ikunda iri muri njye yaze muri njyewe ariko bibira vuga ngo nta kintu kimwe kingana ni imana imana rero ni nyabwenge imana ishobora kuba yaguha ingabira yo gucuranga imana ishobora kuba yaguha ingabira yo kuririmba ariko ujye uyikoresha mu gihe uzi kuciye bugufi uvuga ati mana ukikumaye ukimaye umwuga reka nkuramye nciye bugufi imbere y'amaso yawe nubwo wacoba ari ikibazo nubwo yaba ari amagogo ufise nubwo kuba ari umunezero uvuga ati reka mpimbaze imana kuko yankoreye ibikomeye imana ikunda umutima umenetse kandi imana ikunda indirimbo na bibiliya kabanga imana ikunda indirimbo gusumba kuza widoga uvuga ibyawe byonyine utigeze uba uyugiye kureba umuntu umubwiye muri akantu nubwo koba gato ababyeyi barabizi umwana aje akaza aje afise bombo gusa bamuguriye akavuga dadi banza uryeho cyangwa imami banza uryeho iyo umwana banjye gukora n'agaca bwa dadi nshaka ikamba mbiri direct kubera rwa rukundo umwana azanye akabombo gatoyi akaguhereza ngo uryeho iyo uriyeho uhita wumva urukundo rwawe n'umwana rwiyongereye noneho icyo umwana asabye uhita uvuga ati direct mumuhereze kubera iki natwe abana b'abantu aha turi mu isi turi abana b'imana haleluya amen turi abana b'imana niyo mpamvu iyo tuje imbere y'imana tugiriwe amahirwe iyo kuje imbere y'imana tuje kuramya no kumva ijambo ryayo no guhimbaza dukwiye kubikora n'umutima umenetse twishimye tunezerewe kugira ngo imana ibanze yishime rero imitima yacu nibyo bitambo akanwa kacu nakagereranya n'itambiro akanwa kuko bibiliya yavuga ngo ibiri muri wowe mu nda nibyo akanwa gasohoza iyo kimaze gusha kiri muri wowe mu mutima kimaze gusha noneho kakuka karazamuka gaciye mu kanwa kawe kuko imana yaduhaye umunwa kugira ngo tuyihimbaze tuyishime noneho rya jwi ryawe iyo risohotse rirazamuka rinyuze mu kanwa rikazamuka n'imbere y'imana noneho n'abamarayika bakavuga ati eyi bagakanguka n'ibiki bibaye haleluya noneho indirimbo wakomeza kuyiramya imana ikomeza kumva irimo irakira muri yo yakira ubundi buzima yumva irimo irarya yumva irimo iranywa nivuga ati uyu muntu rwose mubanze murebe mu bintu amaze igihe asengera mubanze murebe mu bintu amaze igihe yifuza kugeraho noneho natwe tugira icyo tumukoreye kuko buriya mu mana ni mpaguhe niyo mpamvu imana avuze ngo mungeragereshe kimwe cya cumi urumva n'amashikaro ngo nanjye mbacucubure umugisha sitadire yuko udatanze ku mana ntacuruga haleluya amen yego 7 tv